Gafire. Nawe mabuja. Ngwino hano ngutume ngwino hano. Kazindutse. Umusore wayisangahe? Ejo nk'iki gihe ni Nose iyi myenda ko wayipfuje? Reka twebwe tuba nyine mu cyaro nyine, kuko nako uburyo mu cyaro duteye nyine tumesera mu kintu tumeze nk'impunzi gutya. Kera baza bajya amazi. Nabonye ibi bintu ndavuga cyo kugira ngo Buri ibintu buri kuvuga umuntu ari kubyumva. Ngo iki? Bwira neza. Nyine nakubwiye, nako nababwiye ati nyine twebwe mu cyaro twajyaga dufata tukameshera mu kintu kimeze gutya cy'umuhondo. Kiriya nyine bajyaga bakunda kuzanamo inzoga, cyabaye kinini, igihugu cyarabaye kinini. Ese undi mugabo wanjye yagukuye he? Hariya ruguru iwabo. Ahubwo icyo gisatsi nicyo kiri gutuma utumva. Ahubwo mabuja ndi kumva nakubwiye. Nakubwiye. Nta hantu banyere. Yara aha ubikorere hano. Turi kumbona koko ntago mabuja ni ukuri ntabwo. Shigoryi, jya hariya hirya kuri tuwarete. Hari iminota 2 uba usohotse ngo tuve ku muhanda. Bagiye kuva ku ishuri mu kanya. Bebe, ntacyo nari mbona ko. Nose uko kigiye mu gikoni. Iyo ni aho ni naho uzazura arazamuka ruguru se. Ntacyo. Hano ujyemo neza. Ntabwo najya kwerera mu nzu. Ntabwo Iwanyu Ntabwo najya mubigenza kwerera mu gute? Mubigenza gute? njye kwerera mu nzu mabuja. Ntabwo njye no kwerera mu nzu. Iwacu nyine uburyo nyine biba bimeze. Ni ikintu kiba kimeze gutya, ibiti bibiri gutya, ibiti bibiri gutya. Ugenda nyine ugashyiraho gutya, ugahita umena gutya neza, ugahita nyine. Uvuze gutya? Ndavuze ati nyine n'ibiti bibiri. Ugira nyine ukagira nyine gutya, ukagira nyine ukagira. Ikigoryi, fata envelope ujye guhaha. Byihuse, fata envelope uze nkubwire ibintu byo guhaha. Amasaha 2 angana none atangiye kubonesha umutwe bigeze aha ngwino hano se. Mfite isoni zo kwinjira. Ngiye kugutuka ku muhanda. Bamwe bakumenye uzana n'umugabo wanjye urabyumva? Ibintu nagutumye urabyibuka cyangwa nanjye bigusubiremo? Genda uzane spaghetti. Asuri ntabwo wumva. Hasi mabuja, nyine spaghetti nabyumvishe, spaghetti. Uzane n'inyanya. Kandi wibuke uzane na gazi. Mabuja, ibintu uri kumbwira gaze. Umuntu azajya kuzana gaze. Nanjye kwirukana utaramara n'umunsi hano. Ntaho no kunyirukana kuri mabuja. Utumye iki? Amafu. Spaghetti. Ngo. Sinsubire genda ku muhanda. Ujye kwa Mabuja, Peter. gaze, ibintu bivuga gaze Kwa ntabwo zari Peter, ndamuhamagara ndamubwira ahubwo genda ugasanga ntangije kumesa kunyuguza iyi myenda. Gaze ambwire gaze ko. Uko nkubwira ko ubabe kubikora. Ese mabuja gaze bayiteka mu bishyimbo? Genda uyizane. Ibintu nza numva kuri radiyo ngo gaze, ngo ni amagaze. Ese gaze zigira gute cyangwa spaghetti? Ese umuntu uzinduka uduka amasaha? Nawe yakumangiye ntabwo wumva. Sinagira amatwi 50 koko ngire gutuma na mabuja nawe agire. Gusa na Marike. Nawe uratangiye amagambo. Igihe naviriye ku ishuri nkaza gukoma. Uri aho ngaho unyumva. Ariko se ko bavuye ku ishuri? None bakuzaniye iki? Ahubwo Hasi naho wowe unyumvire aho uraje uri kumwe na bose. Ubwo se watetse? Njya ku ishuri nshonje. Kugira ko twiga dutetse gusa. Izi ntoki ubona zitamaze gufa, twiga dutetse nyine. Rero mu gitondo nagiye nywa icyayi cyonyine urabizi. None mvuye ku ishuri nisonze ngo ntabwo urateka. Nawe wakinisha. Ubwo njye ntabwo ibyo bintu wabikora njye kureba amakuru. Ariko dutangiye kurira hano, utangiye kurira si ibintu koko. Reka bajye kwaza amashuri ntoki nyarire. Ese wowe kujyayo ukundi? Se ko nyine. Wagiye guhaha. Ariko se wajya utwara ibintu gake? Nturateka umva. Ariko se nuko usanzwe uvuga. Urihire sha, urihire.